Nongeye guha ikaze kuri YouTube channel. Ngira ngo niba uri umuntu ureba iyi filime, umukire w'umumiliyoneri wihinduye umukozi wo mu rugo, ukaba udafana Gihozo, ukaba utemera Gihozo, njye nawe ntabwo turi kumwe pe. Gusa niba ukunda Gihozo, uburyo yagitinga, ibintu yikorera muri filime, uburyo nyine ubonamo ameze, umwemera nyine muri makeya, ukore like kuri iyi video ndetse unakande subscribe na like. By'umwihariko ngira ngo iki gice twarebye uyu munsi, hari irindi somo umushiki wa boss cyangwa se manager cyangwa se uwo tuzi nka Kami yatanze, by'umwihariko binyuze muri uyu mukobwa. Ubwo uyu mukobwa yamubazaga nimba akundana na Shalomo, umukobwa Kami akamwemerera, nibwo Gihozo yamubwiye ko atakanga umusore w'ibogare kuriya kandi unaturuka mu muryango ufite amafaranga. Kami yamubwiye ngo kuba umuntu afite amafaranga ntabwo aribyo njye nitayeho. Ikindi kandi Gihozo arongera amubwira ati: "Njye sinamureka kubera ko yazanjyanira kwiga mu mahanga nkageraho nkareba." Kami arangije aramusubiza ati: "Ko ukorera umushahara, ukaba ukorera amafaranga, wowe ntiwakikorera ukazajya kwigezayo utiriwe utegereza ko uzajya kurya iby'undi muntu?" Iri somo ngira ngo ryagenewe by'umwihariko abakobwa benshi bakenera kurya ibintu batakoreye bitwaje ngo nuko baziranye n'abantu. Mbega iryo somo ryatanzwe uyu munsi akaba ari isomo rikomeye cyane, by'umwihariko ku bantu basanzwe bareba iyi filime, kuko kuba waba ukorera amafaranga ntabwo bivuze ko wazajya unarya n'abandi bantu amafaranga yabo, cyangwa se no kuba utabafite ataba ari ngombwa ko abantu bose baguriza amafaranga. By'umwihariko Gihozo yakotoye pe, kuko ubwo wamusubizaga rino jambo nyine yumvishije ari ibintu bidasanzwe kuba yaba abonye umukobwa udashyigikiye abakobwa barya amafaranga cyangwa se abakobwa bakunda amafaranga, kuko we ibimuranga tumuziho muri iyi filime ni kanyamafaranga, buri kintu cyose akoze ni amafaranga, cyane ko filime yanarangiye ari kwisabira iki cyo tuzi nka tip, cyangwa se ari kwisabira amafaranga rwose kugira ngo bamuhereze agahimbazamusyi, kugira ngo bibashe kumwongerera imbaraga, ngo akazi ke aba yagakoze neza. Gusa icyo nababwira ni uko isomo batanze uyu munsi ari uko uba ugomba kurya ibyawe ndetse ukanavunikira ibyawe, kuko buriya kurya ibintu by'abantu bivuze ko uba ugomba kubyishyura. Kandi n'iryo jambo Kami yabimubwiye, yamubwiye ngo urya iby'abandi, gusa rimwe na rimwe hari igihe ubyishyura kandi ukabyishyura nabi. Ibyiza hano muri kampani urakorembwa amafaranga yawe, kora wowe uzitegera indege wijyanayo kugira ngo uzategereze ko ari undi muntu uzahakujyana. By'umwihariko ibi ngibi ni irindi somo batanze ku bantu bareba iyi filime, bashaka kutubwira ko uba ugomba kuba independent aho kuba dependent, aho kugira uba ugomba nyine wowe ubwawe kwikemurira ibibazo, ukumva ko wihagije, buri kimwe cyose ukeneye ukifiteho kugira ngo ukenere undi muntu uwo ari we wese. By'umwihariko ndakubwira ngo niba koko Gihozo agukorera umunsi muri iyi filime, kora subscribe, like ndetse unajye muri comment utubwire koko uko ubona Gihozo. Gusa njyewe icyo mukundira by'umwihariko, amarira ye, uburyo yakitingamo nyine ni ibintu biba bitangaje, by'umwihariko kuko Gihozo ari mu bakinnyi bakina neza muri iyi filime, ndetse akaba anankorera umunsi ngiye ku buryo buhambaye, kuko Gihozo agace kose arimo mba niteguye ko byanze bikunze amarira ari buze kuzamo kandi arizwa n'ibintu by'ubusa. Mbega njye numva twajya tunamugana twanamwisemara, kuko Gihozo ni umuntu ukunda kurizwa n'ubusa, umubwira akantu gatoya akarira, uramubwira akantu yaburana agahita arira, ibiki nyine wumva ubona ko muri filime ni marira, mbega ikintu cyose akoze ni ukurira. Gusa nyine icyo mukundira njyewe ankorera umunsi ku buryo buhambaye, kandi ikindi nakwibutsa ni uko Gihozo buriya iyo ataza kugira icyo avuga ko Dani, iyo ataza kugira icyo avuga ko Cedric ndetse na Alice basohotse, biriya bibazo byose byabaye ntabwo byari kuba. Ikindi kandi yakiza no kuba babagiriye inama, bari gushaka uburyo babigenza bagasohoka, cyane ko byanagomeje no gukurura umwuka mubi hagati yiwe na Alice, amubwira ko kutagira ibanga kwiwe aribyo byatumye babafata ndetse bakanabamerera nabi, bigatuma nyine babakubita, kuko nta kundi nyine. byagenze, kuko nawe bari bamutoye akajwi. Ariko reka ngomeze ngushimire wakoze subscribe kuri YouTube channel, ndetse namwe mugomeje kuyikora, abo tubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye muri iyi filime by'umwihariko. Mwese ngomeze mbashimire, mbabwira ngo muri abantu b'ingenzi, muri ab'agaciro, ndetse n'abakoze subscribe mwese mwakoze igikorwa gihambaye. Reka nkubwire ngo twabanye ndi Isaac Soma, aracyari kuri Mansa Musa TV. Gusa gukora subscribe, ndetse ujye no kureba n'icyo cyasohotse umunsi, nicyo kimeze neza, kiraryoshye pe, ku buryo umuntu wese uri kukireba ari gusiga yanditse comment, bagasiga banakanze ama like. Reka ngushimire, ciao ciao.